twongere dufatanyirize hamwe gushima Imana yaturinze muri iri joro rikeye, none tukaba twongeye guhabwa amahirwe yo kuza imbere yayo. Izina ry'Imana rihimbazwe. Twicishe bugufi dusenga Imana. Mana yacu dukunda uri mu ijuru, muremyi wacu, abana bawe tuje imbere yawe muri iki gitondo, tuzanywe no kugushimira ineza yawe nyinshi, tuzanywe no kunezererwa urukundo rwawe. Izina ryawe rihimbazwe. Wabanye natwe muri iri joro rikeye, waturindiye umutekano, waduhaye amagara mazima. Nubwo hatabuzemo abarwayi mu badukurikiye, ndetse kandi natwe ubwacu ntabwo imibiri yacu iba imeze neza mu buryo bwuzuye, ariko tugushimira imbabazi zawe, tugushimiye ko watubabariye ibyaha, tugushimiye kandi ko ukomeje kutubabarira uko tuje imbere yawe. Icyubahiro kibi cyawe twishyize mu maboko yawe, kugira ngo uduhe umutsima uvuye mu ijuru muri iki gitondo, maze weze imitima yacu, uduhe ubwenge buvuye mu ijuru, uturinde yuko ku minwa yacu habonekamo ikinyoma, ahubwo gukiranuka kwawe kwiganze mu byo tuvuga ndetse n'ibyo dukora, mu izina rya Yesu. Twongeye gushima Imana iduhaye amahirwe, abo twateranye hamwe ejo twagize ikibazo cy'ikoranabuhanga. Ntabwo ibi bintu biba bishimishije umwanzi, ariko tuzi ko dufite umwami utureberera, tuzi ko tugoswe n'ingabo zo mu ijuru, tuzi ko ibyo dukora byose mu izina rya Kristo, Kristo atubereye maso. Yabwiye abigishwa be ati, nimugende mwigishe amahanga yose, abaremwe bose, abazemera mu babatize mu izina rya Data n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, mubigishe kwitondera ibyo nababwiye byose, kandi dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka y'isi. Ayo masezerano rero natwe turayafite muri iki gitondo, turabizi tudashidikanye yuko Umwuka w'Imana Yesu yasezeranye ubwo yajyaga gusubira mu ijuru ari kumwe natwe. Ni nayo mpamvu twafashe umwanya wo kugira ngo tugaragaze ibinyoma byose bya Satani, maze abantu b'Imana bave mu mitego ye, bitegura gusanga na Kristo uri hafi kuza, maze tuzabane mu bwami bw'Imana. Ibyo byiringiro ni byo mfite. Nifuza yuko nawe udukurikiye wagira ibyiringiro byo kuzabana n'Umwami Imana. Muri iki gitondo rero tugiye gukomeza ku cyigisho tumaze igihe twiga. Tumaze uyu munsi tugeze ku cyigisho cya karindwi, icyigisho kivuga ngo inyigisho z'imyuka mu gusenya ubuprotestani. Mu cyigisho cyabanjirije iki ngiki, n'ubundi turaza kugikomerezaho, twabonaga bamwe mu babwirije ubutumwa bwo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera mu mwaka w'1888, uburyo bavuye mu kuri bigishije bwo gukurikira inyigisho z'imyuka. Ndagira ngo tubanze dusome amagambo aboneka mu gitabo cyitwa Inyandiko z'Ibanze, paje ya 58, isubi iheruka twambuka tujye kuri paje ya 59. Haranditswe ngo, nabonye ko ibimenyetso by'amayoberane n'ibitangaza n'ubugorozi bipfuye biziyongera kandi bigakwira hose. Ubugorozi nabonye ntibwari ubugorozi bukura abantu mu kinyoma bajya mu kuri. Umumarika twari kumwe yasabye kureba umurimo wo gukiza ubugingo bw'abanyabyaha nk'uko byari bisanzwe. Naritegereje ariko sinashobora kuwubona, kuko igihe cyabo cyo gukirizwamo cyari cyarangiye. Ndagira umuntu uduteze amatwi uyu munsi, niba wumva Umwuka w'Imana agikomanga umutima wawe, nushaka ukomereza aho ngaho, kuko abantu benshi muri iki gihe igihe cyabo cyo gukirizwamo gisa n'icyarangiye. Abantu benshi imitima yarangijwe kunangirwa. Abantu benshi bimaze kugaragara ko ubwabo ntacyo bakora ngo bihindure. Kandi koko nta n'icyo umuntu yakora ngo yihindure, keretse Umwuka w'Imana ari kumwe nabo. Ariko
abantu benshi barangije kunenera ijwi ry'Imana, ndagira ngo mbabwire ubusobanuro bw'aya magambo bwanditswe muri iki gitabo inyandiko z'ibanze paji 59. Haravuga ngo iki gitekerezo cyerekeza mu buryo bwihariye ku bantu bumvise ndetse bakanga umucyo ujyanye n'inyigisho zo kugaruka kwa Yesu. Boramye mu buyobe bukomeye, abo ngabo nta murimo w'ikizamitima ku banyabyaha bazigira bakora nka mbere, kubera ko banze ukuri ko kugaruka kwa Yesu ndetse bakaba barirunduriye mu buyobe bwa Satani. Igihe cyo gukizwa kwabo cyarahise. Ndagira ngo muntu udukurikiye, niba ubizi neza yuko wumva yuko mu mwuka wawe, mu mutima wawe hakirimo akantu gakomanga kakubwira kati garukira inzira y'Imana, ubigenje neza, iryo jwi waryumvira, kubera yuko vuba bidatinze kandi ibyo ntabwo ari ibya kera, benshi biri kubabaho n'ubu ngubu, ijwi ry'Imana riri kubavaho burundu. Twize rero mu cyigisho cyabanje, twabonye uburyo A.T. Jones yavuye mu kwizera. Yakuwe mu kwizera no kwiyemera yuko hari urugero yagezeho, nyamara ijambo ry'Imana rivuga ngo uwibwira ko ahagaze yirinda ataba. Yanze kumvira ijwi ry'umwuka w'ubuhanuzi, ahubwo ashaka kugendera mu nyigisho z'amarangamutima n'ibitangaza. Tugiye rero uyu munsi kureba ibyabaye kuri wagona, uko byagendekeye Jones bikaba bizasoza arimbutse, niko byagendekeye na wagona nk'uko tugiye kuza kubibona twifashishije inyandiko ziboneka mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Twongere dusubire gato ku by'inama yabaye i Minneapolis, ariyo yabaye intandaro z'ibi byose. Twababwiye yuko iyi nteko y'inama nkuru y'itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi yabereye i Minneapolis yari yitabiriwe n'abahagarariye itorero bo hirya no hino ku isi bagera kuri 91. Yabaye kuva ku itariki ya 17 kugera tariki ya 17 z'ukwa 10 cya 1888 kugeza ku itariki ya 4 z'ukwa 11 cya 1888. Iteraniye i Minneapolis muri leta ya Minnesota, nk'uko bisanzwe hari hanateraniye n'abandi bizera b'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi batari bari muri uwo mubare w'abatumirwa. Iyi nteko yatangijwe n'iminsi irindwi yo kwiga ku ivugabutumwa, yateranye kuva ku itariki ya 10 z'ukwa 10 kugera ku itariki ya 16 z'ukwa 10 cya 1888. Abari bateraniye aho batangiye biga Bibiliya, kandi rimwe na rimwe yakomeje no kwigirwa mu nama yari iteraniye mu nteko nkuru rusange mu isaha yagenewe kwiga Bibiliya. Muri iyo nteko rero nibwo hazamutse ikibazo kandi cyagombaga kwigwaho, nk'uko tuzabibona mu bindi byigisho tuziga. Hari ikibazo cyo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera. Ubwo butumwa bwagaragaraga mu gitabo cy'Abagalatiya cyari cyarasobanuwe na Wagona. Igihe Wagona yasobanuraga iki gitabo cyaje guteza impaka. Izo mpaka uko babonaga zidashobora gusobanurwa ngo zumvikane, yabaye ngombwa yuko izo mpaka zizaza muri General Conference nk'uko binagenda n'ubu ngubu, kugira ngo abantu basobanukirwe ndetse babigeho impaka, abantu bagaba bahagarariye umurimo impande zose, maze nibirangira hafatwa umwanzuro. Ibiganiro mpaka rero byatangiriye mu mahugurwa y'icyumweru y'ibwirizabutumwa, ubwo baganiraga ku ngingo zirimo ubwami icumi nibwo bwabanje, ubumana bwa Kristo, gukira k'uruguma rwica, inyamaswa yari yarakomeretse, no gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Ikiganiro ku bwami icumi cyaratinze cyane kandi gifata umwanya munini ku buryo izindi ngingo zagomba kwigwaho zahari undi munsi. Ndagira ngo tutaragera kuri Wagona, Jones nawe yari yaragaragaje yuko mu mpamvu icumi harimo ubwami bumwe bwari bwarasobanuwe, ariko aza gusanga yuko ibyo bintu atari byo. Kubera yuko itorero ryari rifite umunyamateka kandi w'umuhanga witwa Uriah Smith, akaba ari we wari warasobanuye iby'amami icumi, Jones yaje kugaragaza yuko muri ayo mami icumi harimo ubwami bumwe bwasobanuwe uko butari. Mbere y'uko ayo mahugurwa asoza, umukuru Agent E.G. Wagona wari umwanditsi wungirije mu kinyamakuru Signs of the Times yatangira ibyigisho by'ubuhererekane ku mategeko yo mu rwandiko rw'Abagalatiya
ari nabyo yagaragaje mu byigisho byo kukwizera kwa Gikristo no gukiranuka kwa Kristo. Ibi byarakomeje no byumweru kibanza cy'iyo nteko nkuru rusange. Ibyo byigisho by'uruhererekane by'umwihariko byavugaga ku mategeko yo mu rwandiko rw'Abagalatiya nibyo byabyukije uguhangana kwaje gukurikira. Nta nyandiko y'icyo kiganiro yigeze yandikwa, ariko inyandiko z'umwe cyangwa se babiri mu batumirwa bari bateraniye aho, ndetse n'ibyo Ellen White yanditse, ndetse n'ibyagiye bivugwa n'abari bateraniye aho byose byerekana umwuka utari mwiza w'intambara yaje gukurikiraho, ndetse n'imyitwarire itari myiza yo guhangana yaranze benshi mu bayobozi b'imena b'itorero. Ubwo A.G. Wagner yajyaga mbere mu gusuzuma amategeko avugwa mu gitabo cy'Abagalatiya ndetse n'agakiza kaboneka kubwo kwizera, umwuka wo kujya impaka niwo wigaruriye bamwe mu bari aho. Kandi ndagira mbabwire, n'uyu munsi iyo icyigisho kivuga ibyo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera cyigishijwe, umwuka wo kujya impaka niwo uhita uhaguruka. Ibi byababaje cyane Ellen White, nubwo atari yiteguye kwemeranya n'umukuru wagona ku ngingo zose yari yavuzeho ku mategeko yo mu rwandiko rw'Abagalatiya, umutima we wanyuzwe n'ibyo yari yavuze bisobanutse ku mahame yo gutsindishizwa kubwo kwizera, hamwe n'amahame yo gukiranuka kuboneka binyuze muri Kristo Yesu. Ellen White yavuze inshuro 20 mu nama yabereye Minneapolis, kandi mu materaniro ya mu gitondo y'abapastoro yabasabaga by'umwihariko ko bakwiga Bibiliya bafite imitima ikingutse. We ubwe ntacyo yigeze avuga ku ngingo yo gutsindishizwa kubwo kwizera. Aya magambo amaze gusoma aboneka mu butumwa bwatoranyijwe, igitabo cya 3 paji 58 isubi ya 3. Kubera yuko iki cyigisho atari cyo ubwacyo tugendereye, twifuza kugira ngo tubanze twumvikanishe ibyabaye Minneapolis. Igihe rero ubutumwa bwamaraga kwigishwa, ntabwo abayobozi b'itorero babwemeye. Havutse ikibazo ku buryo abantu 91 ndetse n'abandi bose bari baje muri iyo nama, ariko kuko bagombaga gutora ari 91, abantu 91 bari muri iyo nama, abantu 4 gusa nibo bemeye ubu butumwa, abandi bose barabwanga. Abantu 87 mu bantu 91 barabwanga. Ni nayo mpamvu n'uyu munsi ntabwo ibintu by'Imana ari ibintu bya rusange. Ntabwo ibintu by'Imana ushyize amatora aranga abantu batore babyemera. Kandi aba bantu ndagira ngo abatwumva badukurikire neza, aba bantu bari banze ubutumwa nibo bari bahagarariye umurimo w'Imana ahantu hatandukanye. None twakwibaza ngo ubwo bari banze ubutumwa bwo gutsindishizwa n'ubuntu bwo kwizera, ubwo bari banze ubutumwa bugaragaza gukiranuka kwa Kristo, ubwo bari banze ubutumwa busobanura ibyo kwihana no kubabarirwa ibyaha, ubwo ubundi bigisha iki? Yarakomeje rero, nyuma y'uwo mwaka cya 1888 Ellen White amaze kubona yuko ubutumwa bwanzwe, yafashe abo basore babiri Jones na Wagner abazengurukana nabo bagenda bigisha ubutumwa bwo gutsindishirizwa mu matorero aho itorero rye ryarashinze ibirindiro hose. Kubera yuko bari bamaze gusobanukirwa neza ko ubutumwa ari bwo bugomba gutegurira abana b'Imana guhabwa imvura y'itumba, bakavuga mu ijwi rirenga, bugategura abantu gushyirwaho ikimenyetso cy'Imana, bigatuma abantu bitegura ubwami bw'Imana. Ariko ubutumwa bwaranzwe, kandi inteko nkuru mu buyobozi bukuru bw'itorero burahagurukirwa, bibuza kugira ingaruka ikomeye yageze kuri Wagner na Jones na Ellen White. Nyuma yo kwanga ubutumwa ndetse abantu bakanga guhora bumva ijwi ricyaha ibyaha mu matwi yabo, bafashe icyemezo cy'uko bohereje Ellen White muri Australia ngo ahamare imyaka 9. Wagner bamwohereza mu Bwongereza ngo ahamare imyaka 10. Jones ngo asigaye muri Amerika wenyine. Umurimo wabo wawuciye intege. Nk'uko twaje kubibona, Ellen White yaje no kubandikira ababwira ati, nyamara ibi bintu mwakoze ntabwo byari mu mugambi w'Imana. Ariko nk'umuntu w'Imana yagomba kumvira itorero kugira ngo bitazagaragara yuko umuntu watumwe n'Imana ari we uhagurukije igice kirwanya itorero, kandi abizi neza yuko ubuyobozi bw'itorero bwashyizweho n'Imana. Igihe rero bavaga muri Amerika, hasigaye A.T. Jones wenyine. Muri Amerika haje guhaguruka umuntu uhagurutse ahagurukijwe n'umwanzi, kandi ahaguruka ari mu bayobozi b'itorero, umuntu witwa Dr. John Harvey Kellogg. Yari umuganga mu bitaro bikuru by'itorero byitwaga Battle Creek Sanitarium, byabaga i Battle Creek.
ahagurukana inyigisho yitwa panteyizimu. Igihe yahagurukanaga iyi nyigisho, kuko Jones niwe wari muri Amerika wenyine, uwago nicyo gihe yari i Burayi, Ellen White yari muri Australia. Mu mwaka w'igihumbi magana inani mirongo icyenda na karindwi nibwo hongeye kuba inteko nkuru, maze Dr. John Harvey Kellogg aza muri iyo nama. Yari yahawe mo gahunda yo kuza gusobanura ibijyanye n'ibyigisho yigishaga. Nibwo yafashe umwanya wo kwigisha ibijyanye na panteyizimu. Ariko icyo gihe wagona nawe nubwo yabaga mu Bwongereza, yaje ahagarariye umurimo ava mu Bwongereza aza muri Amerika. Nawe yagombaga kwigisha ibyigisho ku bijyanye n'igitabo cy'Abaheburayo. Habanje rero kwigisha wagona. Nyuma aho John Harvey Kellogg yigishirije, wagona nawe atangira kwemera inyigisho za Kellogg za panteyizime, zavugaga yuko Imana iri mu kintu cyose. Iyo nyigisho ivuga ko Imana iri mu kintu cyose niyo nyigisho yemerwa n'abahindu, niyo nyigisho yemerwa n'ababudiste, niyo nyigisho yemerwa n'abasenga ibigirwamana bose. Kubwo kutaba amaso rero kwa wagona, byaje kurangira ya nyigisho igiye mu bitekerezo bye atangira kuyemera, atangira gushidikanya ku kuri yigishije igihe cyinshi, ku kuri kugaragaza gukiranuka kwa Kristo, atangira kwemera ibihimbano bya Satani. Uguturuka aho ngaho rero niho tugiye kwinjiramo neza mu cyigisho cy'uyu munsi. Twari tumaze kubivuga mu nshamake, icyigisho cy'uyu munsi tugiye gukomeza kwita ku byabaye ku muntu w'Imana witwa Wagona. Waje kuva mu murongo w'Imana abitewe no gukurikira inyigisho z'imyuka, arizo nyigisho z'abadayimoni. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo mu minsi y'imperuka benshi bazareka umwuka w'Imana bite ku myuka iyobya, arizo nyigisho z'abadayimoni. Ellen White agiye kumera nk'ubanza kongera asobanure neza ibijyanye n'iby'inama y'Iminneapolis. Ellen White yavuze ati: ubwo nagaragaza kwizera kwanjye, hari benshi batasobanukiwe n'ibyo navugaga, maze bavuga ko Ellen White yahindutse. Bavuga ko Ellen White yahinduwe n'imyumvire y'umuhungu we Willie White n'umukuru E.T. Jones. Niko kwa ayo magambo yagiye avugwa n'abantu bari bamaze igihe kirekire banzi, ndetse banatangiranye n'ubutumwa bwa Mariko wa gatatu, ndetse bari banubashywe n'abantu bacu ku buryo bashobora kubagiraho ubutwari. Igihe rero ubutumwa bwigishwaga, abantu kandi b'abayobozi b'itorero bafashe umwanya wo kugenda bavuga ngo niko Ellen White yarahindutse, kubera yuko atumvikanye nabo ku ngingo yo gutsindishirizwa n'ubuntu kubwo kwizera. Amaze kubagaragariza ko buri wese agomba kwakira ubu butumwa, nyamara bo bakaba bari banze kubwakira, yaravuze ati: nyamara ndabona mukwiriye kwakira ubu butumwa. Igihe babwangaga, yafashe Willie White, afata E.T. Jones, afata Wagona, bazenguruka ahantu hose bigisha ubutumwa nk'uko nari maze kubibabwira. Igihe ibyo byakorwaga, byaje kurakaza abayobozi b'itorero, ndetse igihe boherezaga Ellen White muri Australia, Ellen White yanditse ibaruwa 127 yanditse mu cya 1996, aravuga ngo: Imana ntiyari ishyigikiye ko tuva muri Amerika. Yanyeretse ko bitari umugambi wayo kumva Battle Creek. Icyakora yarabaretse mukora mu bujiji bwanyu, kuva kwaca kwari ukureka abantu ngo bakore ibihuye n'imyumvire ya kimuntu, kugenda byanejeje benshi, ariko Imana yarababaye kuko yari yadushyize ku isoko y'umurimo. Icyo gihe rero Ellen White yahindutse ingingo yo kuganirwaho, nk'uko biboneka mu butumwa bwatoranyijwe mu gitabo cya gatatu paji 173 isura ya kabiri. Ellen White yaranditse: nahindutse ingingo yo kuganirwaho no kunegurwa, ariko nta n'umwe mu bavandimwe bacu wansanze ngo ambaze cyangwa se ngo asobanuze. Iyi ndwara n'uyu munsi niri mu itorero ry'Imana. Iyo umuntu agize ikintu kimuvugwaho, nta muntu umuhamagara ngo amwegere ngo amusobanuze ibyo bintu yumva ibyo ari byo, ahubwo abantu bagenda bakwiza amagambo hirya no hino. Uko byari bimeze mu itangira ry'umurimo, ni nako bigomba gusoza mu iherezo ryawo. Hari benshi bagenda babeshya, bagenda bavugwa amagambo adakwiriye. Nyamara ibyo byose, icya mbere, nta muntu wasanze uwo bivugwaho.
ngo amubaze ati ariko ibyo bintu ni ibiki, ibintu numva bakuvugaho mbese ibyo bintu bisobanuye iki? Ahubwo abantu babigenza nk'uko babigenje mu mwaka w'icyamagana 1888 bamaze kwanga ubutumwa bwo gutsindishizwa n'umuntu kubwo kwizera. Kandi ndababwiza ukuri, umuntu wese wanze kwakira gukiranuka kwa Kristo, ikigomba kumubaho nta kindi nuko agomba guhinduka umuntu ugenda uvuga abavandimwe atabegereye ngo ababaze cyangwa basobanuze. Twagerageje guhuriza abantu hamwe, abagabura mu cyumba cy'inzu y'amateraniro kitarimo abantu kugira dusengere hamwe, ariko ibi ntabwo byaje gushoboka uretse kugira icyangusha. Bahisemo kujya mu byumba byabo maze bariganira ndetse basenga ukwabo. Byasaga nk'aho nta mahirwe agihari gukuraho iyo myumvire itari yo bari bafite kuri jye, umuhungu wanjye, kuri A.G. Wagona na A.T. Jones. Nyuma y'iyo nama, mu nama y'Iminneapolis, abantu banze gukiranuka kwa Kristo ndetse banga gusengana na Ellen White. Baramuhunga ndetse bahunga Ellen White, bahunga umuhungu we Willie White, bahunga A.T. Jones, bahunga na Wagona. Kandi ari abantu bahagarariye umurimo w'Imana. Nagerageje gukoresha undi muhati. Muri icyo gitondo cya kare nagize igihe cyo kwandika ingingo zagombaga kugezwa imbere y'abavandimwe kugira ngo amagambo yanjye ataza gusubirwamo mu buryo butari bwo. Hari hateraniye bamwe mu bayobozi bacu, ariko nababajwe cyane n'uko umubare munini utatumiwe muri iyi nama, kuko namenye ko bamwe mu bari aho batangiye kubona ibintu mu wundi mucyo, kandi abandi benshi bajyaga kungukira mu byo nari ngiye kuvuga iyo baza kugira amahirwe yo kumva. Reka mbabwire, n'uyu munsi icyo kibazo kiracyari. Uzabigerageza uvuga uti, ndabona uyu munsi ku isabato nyuma ya saa sita twajya tugira amateraniro yo kwiga ibyigisho, tukiga ibyo gutsindishizwa n'ubuntu kubwo kwizera, tukiga iby'ubuhanuzi. Abantu bazahita bakubwira bati ibyo ntabwo ari byo, dufite izindi gahunda, ibyo bintu byahagarika izindi gahunda dufite, dufite gahunda twateguye. Uko byagenze icyo gihe n'uyu munsi niko bigomba kugenda. Ariko ntabwo bigeze bamenya cyangwa bungukire mu bisobanuro nabahaye nkoresheje ijambo ngo uku ni ku Uwiteka avuga. Uyu munsi abantu bikundiye ibintu byabo, ntushobora kubwira abantu uti nyamara iki ngiki nicyo kigaragaza gukiranuka kw'Imana, ahubwo umuntu arakubwira ati icyo tugomba gukora ni iki. Nta muntu n'uyu munsi uvuga ibyo gukiranuka kw'Imana, uvuga ati uku ni ku Uwiteka avuga, ushobora kwishimirwa n'abantu, ndetse na gahunda nyinshi uwo muntu yaba arimo bizarangira zikuwemo. Yaba ari mu nama y'itorero, hari bizajya biba mu nama y'itorero adahari, hari bizajya biganirwa adahari. Uko byagenze i Battle Creek mu cyamagana 1888 niko bigomba kugenda n'uyu munsi, kandi niko ahenshi bisanzwe bigenda. Utarabibona nawe nategereze gato azabibona. Ibi tumaze kubona rero nibyo byatumye haba gutandukanya aba batatu. Ariko umugambi w'umwanzi kwari ukugira ngo Battle Creek ihe kuzongera kumvikana ijwi ryamamaza gukiranuka kwa Kristo. Ndagira nongere mbibutse yuko i Battle Creek hari icyicaro gikuru cy'itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Bamaze kwanga kwakira gukiranuka kwa Kristo, bafashe icyemezo cy'uko Ellen White bamwohereza muri Australia, Wagona akamwohereza mu Bwongereza, Jones akaguma muri Amerika. Noneho za mbaraga z'aba bantu batatu zamamaza ibyo gukiranuka kwa Kristo mu itorero bafata icyemezo cyo kuzitatanya. Uko koherezwa mu Bwongereza byatumye Wagona atabyishimira, atangira kubona ko ubuyobozi bw'itorero budakwiriye, kandi imyumvire yari ayihuje na A.T. Jones. Nubwo ubuyobozi bw'itorero bwari bwakoze ikosa, A.T. Jones nawe n'Abagona nk'abantu Imana yari yanyujijeho umucyo w'Imana, ntabwo bagombaga gukorera ikintu kimeze nk'ubwigomeke. Mu mwaka w'icyamagana 1894 Ellen White yandikiye A.T. Jones ibaruwa, ariko yarebaga bose igira iti. Iyi baruwa tugiye gusoma ni ibaruwa ya 37. Ellen White yanditse mu mwaka w'icyamagana 1894 ayandikira A.T. Jones, kandi iyi baruwa yayimwandikiye ku itariki 14 z'ukwezi kwa mbere icyamagana 1894. Yaramubwiye ati Imana mu buryo butangaje yaragukoresheje mwene data Wagona umurimo udasanzwe, nawe Jones, kandi ibyo ndabizi neza. Nakoresheje ubushobozi bwanjye bwose mfatanya namwe, kuko mwakoraga umurimo w'Imana ugenewe iki gihe. Ndagira ngo mbibutse yuko iyi baruwa yayibandikiye ari muri Australia, arayiboherereza kuko batashoboraga guhura mu buryo buri fizike, mu buryo bwo kubona imbona nkubone, yakoresheje kwandika.
kandi wari n'umugambi w'Imana ko ibintu binyuze mu nyandiko n'uyu munsi tuzabisoma ngo bitwigishe. Yarabandikiye ati, nakoresheje ubushobozi bwanjye bwose mfatanya namwe kuko mwakoraga umurimo w'Imana ugenewe iki gihe. Nakoze ibishoboka byose mbikora mu izina rya Yesu ngira ngo mbe ku ruhande rwanyu kandi mbafashe muri byose. Ariko ndakumenyesha ko mfite agahinda iyo mubonanye ibintu ntashobora gushyigikira wowe Jones nawe wagona. Ntangiye kubagirira ubwoba. Umukuru wa Gona yatangiye ibitekerezo nk'aho yarindiye ngo abiganire mu nama n'abavandimwe byazamuye muri we intekerezo mbi. Yatangiye kubwira abantu bamwe igitekerezo afite cyerekeye imikorere y'ubuyobozi. Kandi nkeka ko iki kibazo cy'ubuyobozi cyaganiriwe kandi kirakemurwa ku muntu wese wizera ibihamya nk'uko byahawe mushiki wacu Ellen White. Ndagira mbabwira ikintu gikomeye. Iki kibazo wa Gona yagize ni cyo abantu benshi bafite muri iki gihe. Abantu benshi muri iki gihe ntabwo banejejwe n'uburyo ubuyobozi bw'itorero bukora. Ntabwo bishimiye ibyo ubuyobozi bw'itorero bubakorera. Ariko ndagira mbwire ko ubuyobozi bw'itorero bwashyizweho n'Imana. Iryo ni ishunguru uba ugezemo kugenda wamamaza ibibi byaryo ntacyo bishobora kukungura. Ahubwo icyo wakora ni iki? Wagirwa inama nk'iyo Ellen White yagiriye wa Gona na Jones. Kuba abantu bakora nabi ukwiye kubacyaha mu mutuzo no mu magambo meza. Ariko kugenda ubabwira umuhisi n'umugenzi ibyo ntacyo byamara. Igihe cyose hakiri ubushobozi bw'uko muri abo bantu hari abo ushobora gusanguka babwira. Cyakora icyaha cyakorewe mu ruhame gikwiye gucyahirwa mu ruhame. Yatangiye kubwira abantu bamwe igitekerezo afite cyerekeye imikorere y'ubuyobozi. Ikibazo cyari gihari ni uko yatangiye kugenda abibwira abantu bamwe kandi yari agifite ubushobozi bwo kugenda ngo asange buri wese amugaragariza ikibazo afite. Kandi nkeka ko ikibazo cy'ubuyobozi cyaganiriwe kandi kirakemurwa ku muntu wese wizera ibihamya nk'uko byampawe ngiye mushiki wanyu White. None niba mwizera ibihamya kuki mwahitamo gukora munyuranyije nabyo? Kuki bavandimwe mutakwitonda ngo niba hari ikibazo mukimbwire cyangwa ngo mubaze niba hari umucyo mfite kuri iyo ngingo? Kuki iki kibazo cyagaruka kandi twarakiganiriye bihagije mu mateka yacu ashize kandi ko Uwiteka yabiduhaye umucyo uhagije? Ibyo ntibyari kuba bihagije. Kuki tutakorana umutuzo umurimo mu murongo Imana yaduhaye? Kuki abantu batakorana umutuzo umurimo mu murongo Imana yabahaye bakareka kugenda basakuza? Kuki tutagendera mu cyo Imana yatumurikiye maze tugatangira gucamo ibice itorero ry'Imana nk'aho twakoranye na Kristo turi mu ruhande rwe? Mbega ukuntu Satani anezerwa iyo abonye dukora dutyo maze akabona uko ateza akavuye mu murimo mu gihe ubuyobozi ari ngombwa. Tugomba gukomeza umurongo uko twawuhawe n'Imana ntihabeho gutandukana n'amahame na gahunda. Muri ubu buryo nta burenganzira na buke buhari bwo guteza akavuyo mu murimo w'Imana. Turi mu gihe amabwiriza na gahunda n'ubumwe mu rukundo bigomba gushyirwa imbere. Nyuma rero y'iyi baruwa nyuma y'1894 mu 1897 umukuru wa Gona yaje muri General Conference ahagarariye umurimo mu Bwongereza atanga ibyigisho 18 ku gitabo cy'Abaheburayo. Ndetse nawe wabwirije ku isabato ya nyuma isoza inama kandi Dr. Kiroge nawe yari ahari muri iyo nama ari nawe yatambukije inyigisho ze za panteyizi. Izi nyigisho zahise zinjira mu bwenge bwa Wagona atangira kuzemera. Noneho kuko yari yaturutse mu Bwongereza asubira mu Bwongereza ibitekerezo bye byatangiye guhumana. Nyuma y'imyaka mike igihe yakoraga mu murimo mu Bwongereza Wagona yatangiye kwinjira mu nyigisho z'imyuka ari nabwo yatangiye kugirana urukundo rudakwiriye n'umukobwa yifuzaga kugurushingana nawe. Ariko uyu akaba nawe yaremeraga inyigisho z'imyuka kuko yatangiye kwemera inyigisho z'imyuka zitangira kumwinjiramo cyane. Nyamara igitangaje ibi byose yabikoraga afite urugo afite umugore. Ibyo nibyo byamugushije. Ubwo yagarukaga muri General Conference mu mwaka w'1991 yazanye amatwara mashya nk'umuntu warangije kwemera inyigisho z'imyuka avuga ko azanye umucyo mushya. Ayo magambo ino yite yanditse mu ibaruwa ya 1924 yanditse mu 1998 asobanura uko ibintu byagiye bigendekera Wagona. Ibaruwa ya 1921 yo mu 1996 Ellen White yeretswe yuko ibyo Wagona yibeshyagamo ko ari umucyo byari ibyago, ubuhumyi n'imigani n'imihimbano
imeze nk'ubwaka. Aravuga ati ubwaka nkubonanye bumeze nk'uko twahuye nabwo mu myaka yakurikiye cya 1844. Yaranditse kandi Dr. Wagoner yavuye mu byo kwizera yinjira mu nyigisho z'imyuka. Yarakomeje ati igihe Wagoner amaze i Burayi yari iby'imbuto mbi kandi zizera umusaruro mubi. Yayoboye benshi kuva ku kwizera nyakuri maze abakururira kwinjira mu nyigisho z'imyuka zikomoka kuri Satani ubwe. Nyuma rero y'inama nkuru yo mu cya 1903 Wagoner yagumye muri Amerika, mbega ukuntu Ellen White yafashe umwanya wo kongera kumwigisha. Igihe yagarukaga muri Amerika yasanze Ellen White yaraje, Ellen White yafashe umwanya wo kongera kumwigisha, amuramutangiye kuri zero, amwereka ibibi by'inyigisho z'imyuka, yongera kumwereka uburyo kugaruka ku rufatiro rwo kwizera, urufatiro abera bahawe rimwe kuzageza iteka ryose, nibyo byamufasha kuruta kwizera imigani mihimbano, ibitekerezo by'abantu, ibimenyetso n'ibitangaza. Ndetse yasabye Wagoner ko yahabwa umwanya muri Emmanuel Missionary College mu gihe kimeze nk'igeragezwa, kuko yifuza ko inyigisho z'imyuka zari zaramwinjiyemo zabanza kumuvamo. Murebe ukuntu umuntu w'Imana Imana ibimukunda. Kubera yuko ubwenge bwe bwari bwarangijwe n'inyigisho z'imyuka, Ellen White yifuje ko bamushyira ahantu ha wenyine, none akamara igihe yigishwa ameze nk'ugiye gutangira, ameze nk'uwongeye gutangira kwiga iby'ishingiro rya mbere ry'ibyavuzwe n'Imana, kubera yuko yari yarangije kwangirika mu bwonko. Mu gihe kimeze nk'igeragezwa, kuko yifuza ko inyigisho z'imyuka ze zaramwinjiyemo zabanza kumuvamo, ubutumwa bwakurwaga n'ubundi yihanangirizwa kandi agirwa inama. Tugiye kureba amagambo akomeye Ellen White yamwandikiye ku itariki ya 2/11/1903. Yaramubwiye ngo ababonye umucyo mwinshi nibo Satani ashaka mbere y'abandi kugira ngo bagwe mu mitego ye, azi ko namara kubageza mu binyoma bye bazahinduka ibikoresho bye, maze yandika ibizinga umwenda wari ugenewe gukiranuka bazabasha kugusha n'abandi. Urareka mbabwire bantu b'Imana guteza amata, umuntu Imana yanyujijemo umucyo mwinshi, Satani nawe agomba kumuhagurukira mu buryo bwose, akoresheje ubushukanyi, akoresheje ibihimbano, akoresheje inyigisho z'ibinyoma z'uburyo bwose, akoresheje amarangamutima, ibimenyetso n'ibitangaza. Niyo mpamvu abantu b'Imana bagirwa inama kwirinda ikintu cyitwa amarangamutima. Uwiteka aragira inama abigisha bacu, abigisha ukuri kw'iki gihe, kuba maso no gusobanukirwa n'ibi bintu by'imyuka, bagasobanukirwa kaga gakomeye turimo kugira ngo bahunge imitego ya Satani, maze bakoreshe imbaraga zikubye inshuro ebyiri zo bakoreshaga kugira ngo bakize abari mu kaga. Aya magambo Ellen White yanditse mu ibaruwa ya 1903 yanditse mu 1903. Kubera ukuntu iki kibazo cyari giteye inkeke Ellen White, nyuma y'iminsi mike yongeye kwandika agira ati ibaruwa tugiye kureba yayanditse ni ibaruwa ya 1903 yo mu cya 1903. Ibaruwa kandi iboneka muri Medical Ministry page y'ijana na page y'ijana rimwe. Yaravuze ati nongeye kugira iyerekwa kuri wewe Wagoner, mbona uri mu kaga gakomeye. Satani yarangije kukwigarurira kandi igihe akongura amagambo y'ibihimbano ariko gukururira mu rukundo, akwereka amafoto y'umukobwa wahisemo kugendana nawe kuruta kugendana n'umugore wawe mwabyaranye abana. Mwumvise yuko Wagoner yarageze ku rwego rwo gutangira ibintu by'ubusambanyi, Satani arakora ubutaruhuka kugira ngo ugwe akoresheje ubuhendanyi bwose. Yiyemeje guhinduka umwarimu wawe. Ugomba kujya aho ugomba gukura, aho ugomba gukura imbaraga zo kumutsinda. Yamugiriye inama yuko agomba kujya aho agomba gukura imbaraga zo kumutsinda. Kandi kubera yuko uko byagenze icyo gihe niko bigomba kugenda, byatangiye ari ubuyobe bwitwa Alpha y'ubuyobe, ubu muri iki gihe bigomba kuba Omega y'ubuyobe. Uko niko abantu benshi binjijwemo izi nyigisho, birangira binjiye mu busambanyi mu buryo bukomeye cyane. Uko niko abantu bahoze ari ababwiriza b'ubutumwa bwiza, benshi muri bo bazahinduka abasambanyi, bakaba abasambanyi mu by'umubiri, bagatera inda abagore b'abandi, bagatera inda abo bavuga ko bari kwigisha. Harimo n'abavuze yuko ngo barimo babakuramo imyuka mibi, harimo abavuga yuko ngo barimo bashyingiranwa na Kristo, harimo abavuga ibibi biteye ubwoba. Ibyo byose uko niko byagendekeye Wagoner, nabo bandi bagomba kurimbuka babanje kunyura muri iyi nzira.
yiyemeje guhinduka umwarimu we, ugomba kujya aho rero, ugomba kujya aho imbaraga zo kumutsinda ziri. Satani afite umugambi wo kukwinjiza mu nyigisho z'imyuka. Arashaka ko urukundo wakundaga umugore wawe warwerekeza ku wundi mugore, maze uwo mubano uciriweho iteka ugatuma uhinduka imbohe ya Satani. Umwanzi w'imitima yaba atsinze cyane igihe abashije kwigarurira umwe mu bantu bakoze umurimo w'Imana mu buryo bukomeye, akamushora mu ngeso mbi z'ubusambanyi, akigarurirwa n'umugore utari uwo bashakanye. Ndagira ngo mbabwire yuko iki kintu uko cyabaye niko kiri kuba muri iki gihe. Ku bantu bahagurutse bavuga ngo bari kwigisha inyigisho ijyanye no gutsindishirizwa n'umuntu kubwo kwizera, kandi koko batangiye babwiriza iby'ukuri, ariko kuko batabaye amaso nk'uko wagona atabaye maso, bagomba gusoreza mu busambanyi. Kandi umwanzi uko umwanzi yakoze icyo gihe, n'uyu munsi niko agomba gukora. Nyuma y'umuhindo rero yigishaga Iberian Spring, wagona ibitekerezo bye byari bikiboshye, ajya Bato Creek guhura na E.T. Jones na Dr. Kellogg. Igihe yafataga icyo cyemezo, yari yishyize burundu atazongera kugaruka mu kuri, kuko yari ageze mu nyigisho za panteyizime, ahita atangira gusuzugura umwuka w'ubuhanuzi. Niyo mpamvu uzajya kumva abantu bageze ku rwego rwo kuvuga ngo ntabwo twebwe twirirwa dusoma ibintu byinshi, ahubwo icyo tugomba gukora, twebwe tugomba gukora ibyo twiyumvamo, kugeza ubwo umuntu uvuga ngo handitswe ngo asigaye avuga ngo uyu ni uw'inyuguti, kugira ngo abantu bagere aho bihimbira bakiyandikira utuntu tw'udupapuro bakavuga ngo uzabigenza gutya, uzabigenza gutya, numara kubona iki ngiki uzabona iki. Ibyo ngibyo ni inyigisho z'ibihimbano by'abantu. Umuntu wese ushaka Imana, umuntu wifuza ubugingo, umuntu ushaka kuzabona ubwami bw'Imana kuko Imana yabusezeranye, gendera ku ijambo rivuga ngo handitswe ngo. Muri iri jambo niho hari umwuka w'Imana. Ijambo ry'Imana rivuga ngo aya magambo mbabwira niyo mwuka kandi niyo bugingo. Mureke abavuga ibihimbano by'abantu, mureke abantu bagendera ku bimenyetso n'ibitangaza, mureke abantu babwire abantu ngo narose neretswe, ahubwo mwite ku kiri mu ijambo ry'Imana. Kubera yuko ijambo ry'Imana ni ryo rizatuyobora muri iyi minsi mibi. Ibirenze ibyo ngibyo, ibitari mu ijambo ry'Imana, nubwo byaza bifite amagambo yongorera, amagambo yoroshye nk'ayo Satani yabwiraga Eva muri Edeni, umuntu wese w'Imana agomba kubihunga akagenda ku ijambo ryitwa handitswe. Kandi ndasaba Imana kugira ngo baduteze amatwi n'abazadutega amatwi, muhunge bikitwa none, muhunge ubugome bwa Satani. Tariki ya mbere z'ukwezi kwa munani mu cya 1994, Ellen White yanditse urwandiko rw'akababaro rwandikira Paulson, arwandikira Sadara, arwandikira Jones, arwandikira na Wagona, abamenyesha ibyo Uwiteka yamweretse agira. Mu gihe cya nijoro nagize iyerekwa ryerekeye abavandimwe bacu E.T. Jones na Wagona. Umujyanama wacu yavugaga ni Kristo, kuko ibyanditswe rero ngo Kristo azitwa umujyanama. Umujyanama wacu yarambitse ibiganza ku ntugu za E.T. Jones na E.J. Wagona aravuga ati, mwarangije guta umurongo, muri hagati mu mwijima, mukeneye gusigwa n'Imana. Abwira Jones kuki wahisemo gukora nabi kuriya, ndakwihanangirije bireke. Abwira Wagona ati, vahura aka kanya kandi ugendere mu nzira nakweretse. Living Temple yuzuye ubuhendanyi bwa Satani. Iyo bwakiriwe butuma umuntu areka inkingi y'ukuri ari yo kwizera, bikagabanya imbaraga zo gutekereza iby'ukuri no gukiranuka. Iyi Living Temple nongere nibutse abatwumva, ni igitabo kirimo panteyizime cyanditswe na Dr. Kellogg. Iki gitabo nicyo n'uyu munsi abantu benshi bagendera ku byanditswe muri cyo, birangira bavuye mu kuri ko mu ijambo ry'Imana, birangira bahindutse imbohe, ibikoresho bikomeye bya Satani, kandi bibwira ko bari mu murongo w'Imana. Noneho ababwirira icyarimwe ati, hari umurimo nabashinze mugomba gukora. Uwo ni Yesu wabwiraga Jones na Wagona. Kwizera kwanyu kugomba kugera ku rugero rwo hejuru. Ubwenge bwanyu bukwiye kongera gutunganywa, bukeza, bugahagarara ku rufatiro ruzima. Imana yabahaye umurimo wo kubwiriza ubutumwa buheruka. Nimuve rero muri ibyo bitekerezo by'abiyita abanyabwenge, nimutandukanye ingano n'urukumbi. Noite arakomeza ati, uwavugana nanjye yari ahagaze ahirengeye. Aho yari ahagaze afata abo bagabo bombi, Jones na Wagona, umwe amushyira ibumoso bwe, undi amushyira iburyo bwe, ajya hagati yabo arababwira ati, amarangamutima mwishyizemo muvuga ibitekerezo biri muri Living Temple, mumenye ko atari ukuri.
harimo uruvange rw'ukuri n'ibinyoma. Niyo mpamvu bizabagora gutandukanya ukuri n'ibinyoma igihe cyose mwamaze kwemera inyigisho. Amagambo yanjye niyo mwuka kandi niko kuri. Amagambo yanjye niyo mwuka kandi niyo bugingo. Nijye mugati utanga ubugingo. Mureke ibyo bitekerezo by'ubuyobe mwakiriye. Uwiteka yifuza ko ubwenge bwanyu butunganywa bukava mu nyigisho z'ibinyoma mwakiriye. Nimukomeze ibyiringiro mwatangiranye kugeza ku iherezo. Nimuburira abantu bareka inyigisho z'imyuka. Mubwirize ijambo ry'Imana nk'uko mwabigenzaga mbere, kandi umwuka wanjye azabana namwe. Abamarayika b'Imana bazagendana namwe nimuhitamo kugendera mu nzira naberetse. Nimwitandukanye burundu n'inyigisho z'ubupfumu kandi ziyobya ziri muri Living Temple. Mugomba kumbera abahamya. Mugomba gutangaza amagambo yanjye. Bavandimwe. Ellen White yahise ababwira ati bavandimwe. Nanyuzwe kandi nanejejwe n'ubu butumwa Imana yampaye kubabwira. Maze ababwira amagambo Yesu yavuze ati nzabarokora mwembi nimwishingikiriza ku mbaraga zanjye. Mwembi mufite umurimo mugomba gukorera kunkorera mwamamaza ubutumwa Kristo. Bye Kristo nabahaye nk'uko nabuhaye Yohana. Mwamubwira nti andika mu gitabo ubyohereza amatorero. Ongere mwibutse yuko ibaruwa Enoit yanditse ni ibaruwa ya 279 yanditse mu cya 194. Ellen White yavuze ko byari kugenda iyo abagabo babiri bizera ibihamya bakwihana. Ariko ijuru ryose ryarababaye. Ibyemezo byiza bagombaga gufata ntibabifashe. Maze mu mwaka w'1995, Ellen White yabwiye abagona nk'uko yabwiye Jones ati mwinjire mu murimo w'Imana mureke inyigisho z'imyuka. Yari abizi neza ko igihe bazabakiza abandi nabo bazabikiza ubwabo. Abo bagabo baranga bigumira i Battle Creek. Maze mu mwaka w'1996, Wagona yakomeje kwitwara nk'uko yakomeje kwitwara na mbere yanga kumvira ukuri, maze biba ngombwa ko atandukana n'umugore we kuko yari yaramuretse akikundira undi mukobwa w'umuforomokazi ubwo yari mu Bwongereza, birangira bashyingira. Kubera iyo mpamvu yahise ahagarikwa mu itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Mwumve nawe umuntu wabwirije ubutumwa, umuntu wakoze umurimo utangaje, biza gusoza ahindutse indaya, biza gusoza ataye umugore we babyaranye abana, biza gusoza ashaka undi mugore kandi yari umuyobozi mu itorero ry'Abadivantisite. Kubera iyo mpamvu yahise ahagarikwa mu itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi. Nyuma y'imyaka mike Ellen White yaranditse ngo twaje kumubona i Battle Creek muri departement yitwa Medical and Religious Life. Nta hantu na hamwe handitswe ko yigeze agira uburyo na buke ahangana n'ubuyobozi. Nyuma y'uko amaze guhagarikwa mu itorero, nta bihamya bihari, nta hantu handitse yuko yongeye gusubira guhangana n'ubuyobozi. Tariki ya 28 z'ukwezi kwa gatanu cya 1916, apfa yishwe n'umutima afite imyaka 61, nyuma yo kwirirwa umunsi wose akora. Ijambo ryavuzwe mu izina, ijambo ryavuzwe mu kumushyingura riboneka ku rupapuro ruhera mu kinyamakuru cyitwa Urwibutso n'Integuza cyo ku itariki 29. Ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatandatu mu cya 1916. Ibi tumaze kubona ni ibintu bibabaje cyane. Murebe namwe ukuntu Satani yibasiye abantu Imana yahaye umucyo mwinshi. Ibi bituma twibuka amagambo Ellen White yabavuze mu mwaka w'icya 1892 mbere y'uko bagwa. Ellen White yari yanditse ibaruwa ya 24 yo mu cya 1892 iravuga. Ni ibintu bishoboka cyane ko umukuru Jones na wagona bashobora kuzakorwa mu myanya yabo n'ibishuko bya Satani. Ariko ibyo biramutse bibaye, ntabwo bizaba bivuze ko ubutumwa bavuze butari bwaturutse ku Mana cyangwa ko umurimo wose wakozwe warimo amakosa. Ariko birashoboka cyane. Ariko ibi nibiba, ni bangahe bazajya mu ruhande rwo kuvuga ko ubwo baguye bategeze kunyuzwa mu butumwa bw'Imana? Ubu barigendera mu mucyo wabo ubwabo, ntibashobora gutandukanya umucyo uvuye kuri Kristo n'uwakongerejwe ku rumuri rwa Satani. Barigendera mu buhumyi kimwe n'uko abayuda bari bameze. Ndabizi ko benshi bazajya mu ruhande rubi nibabona abagabo bombi baguye. Ndasabira abagabo Imana yahaye umutwaro w'umurimo ugoye ko bakwiye kuvuza impanda, bubaha Imana kuri buri ntambwe yose, kugira ngo Imana ibamurikire mu rugendo rwabo rwose kugeza ku musozo. Ndagira mabwire ko ibaruwa yari yaranditswe mu cya 1892, ariko byaje gusoza banze kumvira ukuri, bisoza bavuye mu nzira y'Imana. Ukuro niko byagomba kugenda, kuko imbuto mbi yashyizwe mu mutima wa Jones na Wagona yagomba guhinduka insinzi y'umwanzi.
bikwiye guhora bizirikanwa ko kuba Imana yarakoresheje abagabo mu kubwiriza ubutumwa bwiza no kwandika bagakora ivugurura rikomeye mu itorero igihe babanaga n'Imana, ariko byakurikiwe n'imyaka yo kujya mu buyobe n'ibidafite umumaro. Ibi byose bikwiye kubabaza buri wese ukunda Imana. Umuntu ashobora kuba umuntu w'Imana mu gihe kimwe, nyuma akazahinduka igikoresho cy'umwanzi mu kindi gihe. Uko niko byagendekeye Jones na Wagner, aho amateka asoza ubuzima bwabo yabaye mabi. Akaba twibutsa amagambo Pawulo yandikiye Abakorinto mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 10:12 agira ati: nuko rero uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Bantu b'Imana baduteze amatwi, ndagira ngo mbabwire ngo uwibwira ko ahagaze yirinde atagwa. Abantu benshi muri iki gihe harimo abavuga ngo tugeze ku rugero rwo hejuru cyane, iyo tubonye bari abantu biga tubona bari ku rwego rwo hasi. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo uwibwira wese ko ahagaze yirinde atagwa. Imana ifite umugambi wo kudukiza, kandi abantu Imana izaha kuyobora umurimo uheruka ni abantu bitandukanyije n'ikinyoma cyose, ni abantu bitandukanyije n'ikibi cyose, ni abantu bahagaze mu ijambo ry'Imana, ni abantu bahagaze nk'uko urushinge rwa Dira ruhagaze. Ntabwo ari abantu bateraganwa n'imiraba y'imyigishirize y'ahantu hose. Abefeso, Imana yifuza ko tudakomeza kuba abantu. Abefeso igice cya 4. Abefeso igice cya 4. Abefeso igice cya 4. Umurongo wa 14 aranditswe ngo: kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba, tujyanwa hirya no hino n'imiyaga yose y'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya. Umurongo wa 15. Ahubwo tuvuga ukuri turi mu rukundo, dukuriye muri we muri byose, uwo ni we mutwe, uwo ni we Kristo. Mureke tuvuge ukuri turi mu rukundo, mureke twe guteraganwa n'imiraba n'imiyaga yose y'imyigishirize, mureke duhagare ukuri ko mu ijambo ry'Imana. Imana yiteguye gukorana natwe, Imana yiteguye kudusukaho umwuka wayo mu izina rya Yesu. Twicishe bugufi dushime Imana. Mana yacu dukunda uri mu ijuru, soko y'ibyiza, tugushimiye amagambo y'ubugingo uduhaye muri iki gitondo, izina ryawe rihimbazwe. Wifuza yuko dukira tukava mu buyobe, ahubwo ukatuyobora inzira y'ubugingo, kandi iyo nzira warayandikishije. Ijambo ryawe riravuga ngo iyo nzira abagenzi n'abo baba baswa ntibazayiyo. Reka mwami wacu twe kuyoba inzira y'ukuri, reka inzira yawe ubwira ahera, kandi ukaba warayituyoboyemo, reka iyo nzira bariyo dukurikiza. Reka nabwo witeguye kudufasha tugende tukumvira intambwe ku yindi. Reka mwami wacu ufashe abantu bose bavuye mu murongo w'ukuri kandi barakugezemo. Reka mwuka w'Imana abakomanga, reka ijambo ryawe rihinduke igitsika imitima yawe. Reka dusobanukirwe n'ukuri kwawe kutwiteguza, ubwo wenda kuza vuba bidatinze tuzabane nawe mu bwami bwawe. Twishyize mu maboko yawe, uyobora intekerezo zacu, uyobora ubwenge bwacu, ibyacu byose turabiguhaye mu izina rya Yesu.